rero mpaye abatumirwa banje ikaze rekana ne kuri Emery ndumva ari mukuru kuri ruhumuza Emery shimimana muramubona reka muhe akanya basuhuze Emery tukwifurije ikaze mu bigano byacu by'uyu mugoroba turizera ko umeze neza aho mu Faransa mikro yawe iracyafunze hagataho reka nifurize ikaze kandi suhuze ruhumuza we duturanye mu Bubiligi uturanye na radio rumuri ikaze turizera yuko umeze neza ba ngira ngo bagudukurikiye ngiye kwishimira kukubona hano kuri radio rumuri ikaze ndabashimiye kuba muntumiye kandi nishimiye kuba ndi kumwe namwe muri iki kiganiro ndasuje kandi n'abakunzi bose ba radio rumuri n'abadukurikiye uyu munsi natwe nibyishimo kuri twebwe kuba twakiriye mukanya imenishi b'Imana nakira nuko nibyuma nawe turongera tumuhe ikaze nkora mutima za radio rumuri reka mbabwire nti abatumirwa bombi turi kumwe bitewe n'imyitwarire bagiye bagira mu bihe ibi cyangwa biriya muri iki kibazo cya Paul Rusesabagina kuva yashimutwa kugeza ubu ngubu aho buhorewe aho buhorejwe bagiye rero bagaragaza ko kira kibazo bagifite ku mutima niyo mpamvu twabatumiye uyu munsi ngo dutere intambwe turebe nyuma iyo ibohozwa rya Paul Rusesabagina icyo ibi bintu bidusigira ariko Emery Shimimana mikro yawe ukandeho rwose ndabona okay ikaze Emery Shimimana tukifurije ikaze kuri radio rumuri mugoroba nditwari tunaherukanye hano kuri radio turizera ko umeze neza ko muri amahoro aho mu Faransa ndabashimiye ndabanza kugira ngo mbasabe kunyihanganira ukanya ibyuma byari bimere nabi binaniye ariko ndabona bikemutse ubwo rero nange ndagira ngo basuhuze kandi bashimire ubutumire bwanyu kuri uyu mugoroba bashimire ku butumire bwo kugira ngo tuganire ndetse tugaragaze ibyishimo byacu inkuru nziza twumvishe ejo bundi yuko umusaza Paul Rusesabagina yari kubi akaba ari cyo cyatumye nza kuri uyu mugoroba kugira ngo ngaragaze ibyishimo mfite mvuge nti intambara tumaze iminsi turwana buri wese mu gakiregishwa cye uburyo yarashoboye ibyo yakoze byose bigaragaza ko byatanze umusaruro cyane cyane umuryango we ngo rero ko uyu mugoroba ndumva turi busangire ibitekerezo tuganira kandi dushima ubwo kandi ndagira ngo none ubushimiro wa Royizi udutumiye nsuze n'umujene ruhumuza uhuriye muri iki kiganiro mvuga nti nshimishijwe no kugufurira nawe mu kiganiro ndumva ari ubwa kabiri cyangwa ubwa mbere simbizi ntabwo nibuka hashize igihe kinini ubwo rero ndumva n'abasubiza ijambo babwira nti ibyishimo ni byinshi ku mutima wanjye murakoze nibyo ibyishimo twese byaradusabye aho twumvise ko bamubohoreje hano kuri radio rumuri nitwe dutinya gukoresha amagambo ya nyayo amagambo akwiye kuko abanyarwanda twagiye tujya mu bintu by'ibinyoma kurenzaho ngo yeze ibijumba ngo irenzaho yeze ibijumba ngo hano twebwe dukoresha amagambo akwiye mu gihe gikwiye kandi mu cyubahiro cyose gikwiye nicyo rero niyo mpamvu mbabwira nti hano tugiye kuganira kwishimutwa kuko ryabayeho kwibohwa ryabayeho ndetse Paul Rusesabagina bamuhaye ibiyobyabwenge kugira ngo bamujyane iyo bagomba kumujyana ibyo rero byose tugomba kubivuga uko biri kuko niko kuri none arabuhujwe ntabyo mu kuri turaza kubigaragaza mu kanya
hari ibyishimo rero nkuko bwana Emery wabivugaga ndetse nibyo tugiye guheraho hari ibyishimo abantu dufite turaza gukurikizaho nkurikije nyine gahunda uburyo ikiganiro nagiteguye kuvuga iriya nkuru uko yagenze tuributsa abantu wenda batabikurikiye uko byageze no kuvuga ngo niba dufite ibyishimo bifite impamvu iyo mpamvu y'ibyishimo byacu iva mu gahinda agahinda twagize nakahe icyo kintu niki niki nitumara kukivuga ndagira ngo tuze guha amanota imyitwarire y'abamwe uburyo babyitwayemo turagize kugira abo dushima rwose uburyo babyitwayemo nk'abamubohoje birumvikana ko tugomba kugira icyo tubabwira tuza kugira n'icyo tubwira abamuboshye abamushimuse turagira icyo tubabwira nabo ibyo biratuma tuzaba dufite ibyangombwa byose byo kwisuzuma twebwe ubwacu tukiba tuti ibi bintu tubivane mu masomo ki nitumara gushima abo bantu ubutwari ibyo bakoze twebwe nkatwe abanyarwanda mu gice cyose umunyarwanda arimo turaza kuvanaho mu masomo ki ndetse nyuma y'amasomo turebe mudufashe twatumiye muradufasha kumva n'ingamba twafata kuko mbere y'iki gikorwa habayeho uburyo twabayeho uburyo twitwaraga ariko se na nyuma yaho dukomeze n'ubundi twitware nk'uko twaba icyo gihe nta masomo twaba twarakuyemo murakoze mwembi kubona mwaje muri ikiganiro reka duhere nanone ku mukuru ngo zitukubamo nkuru bwana Emery Nshimiyimana warutangiye uvuga uti dufite ibyishimo tinje kuvuga ibyishimo mfite ku mutima hano hari impamvu yo kwishima ese wishimiye iki ese ibyishimo byawe bingana bite Emery Nshimiyimana iya mikoro urakoze cyane Aloyizi kusubiza ijambo urambaza uti ibyishimo byanjye bingana iki kuki nishimye nkeka ko kinshimishije nicyo kigushimishije nicyo gishimishije abanyarwanda bose muri rusange kumva inkuru y'uko Paul Rusesabagina yari kuwe byatangiye ari ibintu bimeze nk'impuha intambara yabaye igihe kirekire iturutse ku buryo yageze mu Rwanda budasobanutse afatwa mu buryo budasobanutse afatwa ashutswe hakoresheje uburiganya bwa Leta ya Kigali kugeza igihe ubwo yari mu rugendo ava muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akagana i Dubai akazaza kwisanga mu gihugu cy'u Rwanda Kigali kandi yari azi ko agiye i Burundi ibyo harimo igikorwa cyo kwiba umuntu mu Gifaransa baravuga gukora kidnapping ubundi mu mategeko mpuzamahanga kidnapping ni igikorwa cya terorisme icyo gikorwa cya terorisme rero gihanwa n'amategeko mpuzamahanga droit international ubundi rero buriya Paul Rusesabagina yakagombye no kubarega mu nkiko mpuzamahanga kuko icyo gikorwa ni igikorwa kireba kirenga imipaka y'ibihugu nguko rero uko yisanze mu Rwanda ageze mu Rwanda ikinamico ryarakozwe baramufunga ajya mu munyururu abanza gufungirwa muri za safe house ahantu hatazwi akorerwa yitwa Rubozo baramukorera yitwa Rubozo barangije bamugaragaza ariko nyine bamwangije hanyuma nyuma yaho baza kumushyira muri gereza yabo ya Kigali hanyuma Rusesabagina rero atangira inzira y'umusaraba nk'uko abandi bamubanjije bose navuga ba Victoire Ingabire ba Mushayidu ukirimo n'abandi benshi cyane bagiye bafungwa ku bintu by'akarengane Rusesabagina rero akaba yarakorewe iyo nzira yose y'umusaraba
kugeza ubwo yaramaze amezi 30 n'imuno amezi 30 na kumwe muri iriya gereza no kuvuga iminsi irenze 900 n'indi ari muri gereza nibutsa badukurike ko bamufashe mu kwezi kwa 8 ku mwaka wa 2022 nyuma yaho nyuma y'igihe gitoya cyane umwaka ukurikiyeho bakora ikinamico ry'urubanza muzi ko byagenze rusasa bagina akaza kugwivanamo avuga ko nta butabera azabona muri urubanza rw'ikinamico yikora mu rubanza avamo aragenda ategereza ikimana izakora ni intambara abantu baharanira kuri barimo cyane cyane umuryango we twebwe twese uri wese uko yarabishoboye kugeza rero ku uyu munsi ubwo twumvishe ko ngo hari imishyikirano ngo twumvishe ko ngo yarekuwe tukumva ko bidashoboka kuko intambara twari twarwanye umuryango we cyane cyane ngira ngo ku uyu mwanya mfite ibyishimo ngira ngo n'umuryango we urishimye nkuko natwe twese twishimye kuko umuryango w'umuntu burya ntabwo ari uwo akomokaho uwo bahuje amaraso cyangwa se umuryango we bwite umugore we abana be abuzukuru be ndetse n'abandi bavukana natwe twese nk'abanyarwanda duhuriye ku muryango nyarwanda ibyo byose rero bikaba ari ikintu cyiza gishimishije kumva ko umuntu warenganye arengana azira ubusa ari azira gusa yuko yashoboye gukiza abantu aho yari umuyobozi wa hoteli ya Milcolin yaragerageje gutanga ubuzima bwe kuko muri biriya bihe uko twa tubizi mu Rwanda uko tubizi kujya gushaka ibyo kurya kugira ngo abantu bashobore kubaho kwiruka hirya no hino kugira ngo hatagira abamwinjirana bakaba babica icyo ni igikorwa gikomeye ni igikorwa cy'umuntu w'intwari ibyo byose rero babirenzeho bamugirira ishyari nk'uko mubizi Perezida Kagame ni umuntu ugira ishyari cyane ubwo Paul Rusesabagina mu mwaka w'2004 niba ntibeshye ubwo mu mwaka w'2004 hasohotse filime ya Hotel Rwanda yavugaga ubwo butwari yagize nyuma yaho umwaka umushize mu mwaka w'2005 hanyuma akaza guhabwa umudari w'ikirenga na Perezida George Bush wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuva icyo gihe rero ishyari ryari Paul Kagame ukunda ibikombe buri gihe iryo shyari riramwica riramurya kugeza igihe ubwo Paul Rusesabagina yajyaga mu Rwanda mbese bamugerageza kumuzana mu kwaha kwabo akabangira ariko nyuma yaho nyine iryo shyari ryarakomeje kugeza ibwo bashatse kumuhiga bamuhigira hasi no hejuru kugeza igihe nyine bakoresheje ari amanyanga yabo bakamugeza mu Rwanda bakoresheje uriya niyo mwungeri uriya wihaye Imana niba koko yarehe Imana mu manyanga menshi cyane ubwo bamuteraga ibyo biyobyabwenge bakamuyobya akagira tuba yageze mu Rwanda none nyuma y'imyaka 2 n'igice akaba avuyemo kubw'imbaraga za buri wese nagira ngo muri uyu mwanya mbonereho ibyishimo byanjye bisangize buri wese wagize uruhare muri ibyo bintu buri wese washoboye gutanga umuganda we buri wese washoboye kuvuga kwandika kuririmba gukora imipira ndetse free Paul Rusesabagina yaba abanyarwanda n'abanyamahanga ariko cyane cyane nkuri ku chapeau ku muryango we uhereye ku bana be cyane cyane kandi Karine Kanimba ba Roger n'abandi bose bahagurutse bagakubikomanga ku miryango yari yo yose uyu munsi rero bikabitanze umusaruro nk'uko wabivuze mu kiganiro ko turagenda dukurikirana ibyo wifuje ubwo turaza kugenda tureba haza kuvuga iki amasomo dukuyemo n'ayahe ariko ndagira ngo kuri uyu mugoroba bose mbabwire ko nge nsangiye nawe ibyishimo nge nsangiye ibyishimo n'umuryango wa Paul Rusesabagina ndetse na Paul Rusesabagina we ku giti cye kuko nagize n'amahirwe yo kumenyana nawe cyane nk'uko mubizi mu mwaka w'2006 Paul Rusesabagina yashinze ishyaka ryitwa PDR Humure mu ikubitiro rero iryo shyaka naribayemo ndi uwungirije urihagarariye mu gihugu cy'Ubufaransa urumva rero ko Paul Rusesabagina n'umugabo tuziranye kuba narashoboye guharanira yuko uburenganzira bwe yabuhabwa kuba narashoboye guharanira yuko ubungubu kuba twishime yuko bamurekuye
ni ikintu gikomeye kuko iyo ntambara twarwanye kugira ngo mu Rwanda haze demokrasi nyayo haze icyo bita espace politique kuri wese yazana ibitekerezo bye atari ko bimeze muri kigiye mu Rwanda nagira ngo mbishimire yenda turaza kubidevelopa mu kiganiro ariko uyu mugoroba n'uw'ibyishimo ubwo turasaba Imana yuko ubwo bamurikuye ntabwo yenda ngo turagenda twungurana amakuru aho ageze niba yahagurutse akaba yageze muri Qatar n'igihe azavira muri Qatar akagera iwe n'igihe azashobora kwicara akaruhuka kugeza igihe azatubwirira ijambo ibyamubayeho ndakeka yuko igihe kizagera akabitubwira ariko turagira ngo tubabwire ko twishimiye kuri umugoroba murakoze Aloyizi n'abagushije ijambo ndagushimiye nirishimiye Imana kuba utugaragarije nyine ibyishimo ufite kandi utimbisangiye n'abandi abandi bose bagize uruhare mu kugira ngo abohorwe ibyo turaza kubigarukaho mu kanya ariko ibyishimo byo ntibyabura ibyishimo ntibyabura uwawe yavuye mu kaga yarimo ibyishimo ntibyabura reka duhe ijambo ruhumuza atubwire nawe ibyishimo ndagira mumbwire abadukurikiye yuko muri bake mu bantu benshi cyane numvaga nasa nabaza hano tugasangira ibyishimo nkuko turi kubisangira kuko benshi nkamwe ruhumuza imirishimo y'Imana benshi bahagurutse iki gikorwa rwose akahinda cyabateye ndibaza ko twari dukwiye gusangira ibyishimo mwese abarwanya intambara yo kuri za rezo sosiyo abarwanya intambara nkuko emereye bivuze ku buryo butandukanye mwese twagiye muri za hashtag tujya mu bintu byinshi ngira ngo nabamushyizemo imbaraga bari bafite ubushobozi bwo kumubohoza barebaga uburyo tushishikajwe cyangwa se tubabajwe n'ibyago yari arimo nabo bikabaha imbaraga bikabongera imbaraga zo gukora kuko bafite nyinshi zo kumubohoza ruhumuza nawe uri muri abo navugaga warwanya intambara ku ruhande rwawe no ku bushobozi bwawe ndibaza ko ufite ibyishimo uyu munsi yego rwose ibyishimo ni byinshi aho nahera mbere na mbere nuko aha umunyarwanda aha ari hose arenganye ni ibintu biduteza agahinda ni ibintu bibabaje noneho kubona ko umunyarwanda arenganuwe nkuko bigenze kuri Rusisi Abagina ndetse n'abagenzi be ndatekereza na Sankara n'abandi bari bafunganywe ni ibintu bidutera ibyishimo byinshi cyane ikindi nakongeraho ko twabigarukaho ni ukubera ko iki gikorwa ni ikintu kiduhaye icyizere cy'uko akenshi nyine nk' nawe Rose numva bimazemo ufitemo uburambe natwe ubu ngubu ni ibya activisme byo guharanira u Rwanda rutarenganya abatura u Rwanda ni ibintu tumazemo imyaka n'imyaka hari igihe umuntu yumva agiye gucika intege yibaza nimba hari umuti ushobora kuzaboneka kuri ibi bibazo kubera ko nyine akarengane karakomeza ukwezi kugakorwa nyuma ashuri umwaka ukabona karacyakomeje abantu bagasakuza tukajya muri manifestation ukabona karakomeje ukibaza koko niba hari ahantu bizagera bikarangira ariko kubona ko nko kuri kanki ya Rusisi Abagina ni ibintu biduha icyizere cy'uko koko icyiza gishobora gutsinda ikibi turaza kubigaruka birambuye tubasangiza amagambo Karine Kanimba yari yaratubwiye agitangira uru rugamba yari yaratangiye ariko ni ibintu biduha ibyishimo n'icyizere kindi cyane cy'ejo hazaza ku gihugu cyacu urakoze ruhumuza ku magambo meza ubivuzemo nibyo hari ibyiringiro turaza kubigarukaho n'impamvu twaheraho twiringira impamvu twaheraho twizera yuko ibintu bizashira navuga mu kanya ntangira ni dukoresha amagambo ya nyayo hano mu isanzure ntabwo twebwe tuyatugira ibintu bya ntabwo twaba turwanya abakora censure y'ibitekerezo ngo turwanye abantu bakora censure y'ukuri noneho ngo bari twebwe tubigira hano kuri radio urumuri
Paul Rusesabagina rero yarashimuswe ntabwo twebwe twize tubishidikanyaho hano twabivuze uko biri kuva icyo gikorwa kigikorwa ashimuswe akorerwa bibi muri iyo nzira ndetse Emery yakomojeho kugeza n'ubu ngubu aho amaze kubohozwa ese Emery Nshimiyimana ko numvise imvugo zivugirwa i Kigali ziteye kwibaza bakeka ko kuba bamubohoje kuba yabohojwe bari kusa n'abagaragaza yuko ngo isi ibirengejeho yuko ngo gushimutwa bizibagiranwa bizibagirwa cyangwa se bizibagirana ku gukora ubwicarubozo bikibagirana gusinzirizwa no guterwa imiti iyo by'ubwenge bikibagirana mu mitima hari yacu ari yisi ese iyo bintu Emery Nshimiyimana ubona Kigali ibyo yibaza cyangwa se ibyo igaragaza ibyo bintu bishoboka umutima w'umuntu ubwenge bw'umuntu ari igitangaza gishobora kuza ngo kibisibe Emery Nshimiyimana murakoze Aloyizi iyo wahuye n'inzira ndende hari imvugo dukunda gukoresha inzira ndende burya ni abantu bagiye banyura mu bintu bikomeye cyane cyane abantu baciye mu mashyamba ya Congo ayo mashyamba nanjye nayaciyemo nuko iyo tuvuga inzira ndende rero ni bwa buzima bubi twanyuzemo turi hejuru y'amasasu twambuka imigezi twambuka amashyamba ababyeyi bahetse abana amasasu turi hejuru ibyo bintu ngo ukize inkuba arayiganira ntabwo nibaza yuko urugendo rurerure Paul Rusesabagina yahuye narwo ubwo bamuteraga iyo miti akaza kwisanga ageze kuri tarmake ya Kanombe hariya akibona arimo amapingu izo ni image zitajya zisibangana haba kuri ubwe haba ku muryango we no kubamukundaga bose n'abakimukunda kandi noneho we rero ubwo yaratangiye iyo nzira ndende uburyo bwe ubwo bamujyanaga harya ahantu bafungira ahantu hatazwi harya abakizito babajyanye n'abandi bose b'impirimbanyi ibyo yahakorewe ni we ubizi ariko uko tubizi nta cyiza gihari ubwo uburyo yahavuye n'uburyo yagiye muri gereza arabizi uburyo yari hagati y'inkuta enye hariya imageragere byahabereye ibyo yahabonye ni ubizi ubwo wamwimaga imiti kandi dusanzwe tuzi ko ari umuntu urwaye wakeneraga iyo miti azi ububare byamuteye kugira rero ngo uyu munsi uburyo uti ibyo byose ngo baramurekuye ngo zira ntore z'i Kigali zisa n'izasaze zasizoye zivuga ati zirarangiye ibyo ni ukubyibagirwa nkeka ko ibyo ari ubutwari bukomeye ntabwo wakwibagirwa iyo nzira ndende maze kuvuga ahubwo ni ubutwari bukomeye umuntu agira akurikije umuntu afite muri we akurikije uko yemera Imana akavuga ati ibyo nakorewe byose bibi njye ndabirenze simbyibagiwe ariko ababinkuriye mbabaye imbabazi niwe ku giti cye rero ufite ubushobozi n'ububasha kuvuga ati ibyo ngibyo byambayeho kandi azagera igihe abitubwire nk'uko abakunzi be benshi bazi uburyo yakijije abantu muri hoteli ya Mille Collines hakavamo filime ya Hoteli Rwanda ya mbere ubu abantu benshi barimo barifuza yuko hazakorwa Hoteli Rwanda ya kabiri reka ko muri Hoteli Rwanda ya kabiri hazandikwamo ibyo byose iyo nzira ndende bw'ubwo buzima bwose yanyuzemo ababigizemo uruhare nk'uko wabivuze ubutwari bukomeye umukobwa we Karine Kanimba yagize
akomanga ku miryango hirya no hino yose nkeka ko ibyo bintu byose ariho bizavugirwa ariko nyirubwite nka Paul Sose bagina niwe uzagira icyo abitubwira ariko ntabwo ari ibintu mu byukuri ibintu nkanje nitanze urugero ibintu nanyuzemo mu mashyamba ya Kongo iyo numva nka Kabarebe avuga ati twaragiye muri Kongo ducura impunzi nta nisasu na rimwe turashe ariko nakwibuka imigezi narenze nakwibuka amasasu nanyuzeho nakwibuka abantu bapfuye nagiye nsimbagurika numva harimo ikintu cyo gushinyagurira abantu mu byukuri ibintu byabaye iwacu ni ibintu birengeje ukwemera bisaba ubutwari kugira ngo abantu bazicare baganire nkunda kubivuga iteke iyo mvuze nje mu kiganiro ni ibintu bisaba ko abantu bazicara bakaganira bagasasa inzobe imbabazi zigatangwa abantu abandi imbabazi ariko Paul Sese bagina rero ibyamubayeho ntabwo ari ibintu yakwibagirwa ngo uvuge ngo bizasiba mu mutwe we ahubwo nizo mbaraga zikomeye zizamuha kugira ngo asha abashe kuba yababarira ababimukoreye njye nkavuga nti intambara cyangwa se le combat ne fait que commencer ubu ngubu ashobora noneho nagira yagiye bitandukanye n'ibyo mu Rwanda barimo bavuga ngo mu kwezi kwa cumi ngira nkongeka ko ku itariki ya cumi na kane ubwo bavuga zo kwezi kwa cumi ngo nibwo yanditse ibarwa isaba imbabazi urabona igihe rero asohokeye hashize amezi hafi atandatu ni ukuvuga ngo icya gitutu ibindi kagamava ngo pressure ngo ntibaho n'ibindi nk'ibyo ngibyo reka ko ubu uyu munsi yabonye yuko amazi atari yayandi ko abantu bose atari kimwe nubwo Paul Sese bagina afite ubwenegihugu bwo hanze bw'ababiligi akagira no kuba yaba umuturage uhoraho wa Amerika bigaragaza yuko bira ibintu by'igitugu bira ibintu byo guhohotera abantu bira ibintu byo gukora ibidakwiriye bitandukanye n'igihugu kigendera ku mategeko icyo twita etat de droit kitari mu Rwanda ko bigeze ahantu n'abafasha abaterankunga y'igihugu cyacu cy'u Rwanda nagira ngo nibutse ko ibirenze 50% yenda ruhumuza araza kunyunganira za budget y'igihugu cy'u Rwanda ni imfashanyo z'amahanga cyane cyane Leta Zunze Ubumwe za Amerika nizo zibaha izo mfashanyo ubwo rero baramaze gusa naho bavuga bati izo mfashanyo turazihagaritse muribuka urya musenateri ushinzwe ibijyanye n'ububanyi n'amahanga witwa Menendez avuga ati imfashanyo zose zakora ibishoboka byose kugira ngo zijya mu Rwanda ko zihagarara ibyo rero byari bimaze kubagira ahantu abavuga ko nta gitutu kibaho icyo gitutu kibaho iyo uburenganzira bw'umuntu butubahirijwe ariko suga rusesa bagenda muri rusange wenyine ku giti cye nubwo abanyarwanda muri rusange ko abanyarwanda bababaye batsikamijwe n'igitugu cya FPR inkotanyi ni benshi abafunzwe ni benshi abaturage b'u Rwanda kubera icyo gitutu kubera icyo gitugu inzara irabishe ibyo n'ibindi ntabwo ariyo debat y'uyu munsi ariko nabyo bijyana muri icyo kintu cy'uko umunyarwanda ashobora kwinyagambura ngo avuge ibitagenda ari nabyo abemwe bazize nka madamu idamangi irya muzibona n'abandi n'abandi numva rero ibyo ngibyo ku giti cyanjye muri iyo nzira ndende nta ushobora kubyibagirwa uretse kugira ubutwari bwo kuba umuntu yababarira ariko urya n'ujya kubabarira nuko abanza kugira ati ibyo naharaniye ndabibonye none nshobora kubabarira ukuvuga ngo ibyo Paul Sese bagina yaharaniye rero si uko afunguwe uyu munsi nuko ahubwo yifuza ko intambara yatangije y'urukundo y'amahoro yihumure nk'uko ishyaka rye ryitwa ari uko u Rwanda n'abanyarwanda bose bagira ihumure maze ejo twese tukibona ko nta muntu ugira ipfunwe mu gihugu cye nta muntu ubuzwa kuvuga icyo atekereza iyo niyo ntambara tuzakomeza nk'uko bavuga ngo we ngo yasabye imbabazi ngo kandi muri iyo barwa bavuga ko ngo atazongera gukora igikorwa cya politiki reka ko yenda tubuze gukomeza kubiganira kugira ngo dusangire na mugenzi wanjye ijambo reka ko sinzi niba iri abarwa ari wowe wayanditse kuko mu by'ukuri ubwo tuzabimenya mu minsi iri imbere aho imwe yanditswe n'imashini naho ya undi mugenzi we Nsabimana Sankara
akaba yandikishije ibintu ki ibyo nabyo ni ibintu byo kwibazaho ku bantu batekereza n'abakora analyse z'ibintu byaryo byose ndumva rero ngiyewe ariko nabivugaho ko kwibagirwa biragoye biragoye cyane ahubwo no gusenga kugira ngo ibyo duharanira nibigerwaho duhana imbabazi kugira ngo twese tubashe kubana nk'abanyarwanda mu gihugu cyacu gakondo yacu imana yaduhaye twese murakoze urakoze cyane mirishimye imana uti ntabwo duteze kujibagirwa mu mitima yacu ntabwo Paul Rusesabagina n'umuryango we bataze kuzabyibagirwa kuko byabasigiye igikomere gikomeye mu buzima bw'umuryango wabo nta nubwo yaba twebwe yaba n'isi ntabwo izabyibagirwa ni ikintu cyabaye ibyo rero bare mukuru arinda birwa bavuga ku ma radio ama televiziyo kuri za YouTube channel ngo byatunganye ngo bamurekuye ngo ngo umubano ngo wagarutse umubano ntabwo umubano wagaruka gutyo n'abanyarwanda kuko ibintu byaduciye mu gikuba ntabwo nta kundi ibingibi ku abohojwe aribyo byatuma umubano w'u Rwanda na Amerika ndikwerekana nk'inyandiko yasohotse muri CNN icyo gihe mu kwa gatanu kuko niho hari igitutu gikomeye cyane kwa gatanu akimara gufatwa 2022 mwaka ushize havuze ukomoje kuri senateur Robert Menendez ni ukuvuga komisiyo y'ububanyi n'amahanga ya sena ariko siyo yonyine kuko hasohotse amabaruwa menshi hasohoka za deklarasiyo nyinshi iturutse mu nzego zitandukanye za Amerika zisaba perezida gukora ibishoboka byose kugira ngo arekuze Rusesabagina kubera iki kubera ko yari wrongly cyangwa se wrongfully detained yari yarafashwe yarashimuswe nuko babyandika mu mvugo yiyubashye yarashimuswe ibi biranditse ntabwo uzabisiba ibintu byagiye ku mbuga ntibisibika ibintu byagiye mu nzego za Amerika ntabwo bisibika barabiklasa ibi rero bwana Muhumuza duhereye nko kuri inyandiko nyine aho bavuga bati reka ndebe uburyo nabishyira mu Gifaransa kuko ndumva ari rwo rurimi muhuriyeho nkore nifashishije ikoranabuhanga ntabwo bishobora kwibagirana ko hano baravuga bati Leta Zunze Ubumwe za Amerika zemeje on determine ni ukuvuga ngo barabyemeje ko Paul Rusesabagina uvugwa muri filime Hotel Rwanda wakijije abantu benshi muri jenoside y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane yashimuswe iyo ni Departement d'Etat ni ukuvuga Anthony Blinken Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuvugira Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu byerekeye n'ububanyi n'amahanga ni ukuvuga ngo yabivuze avugira inzego za Amerika zabyemeje babivuga mu cyubahiro ngo yafashwe afunzwe ku buryo butemewe ariko babihera ku buryo yafashwemo yashimuswe ibyo byose twavuze ukuntu ibi rero ndagira ngo mbabwire yuko ibi bitazasibika nicyo bwana Ruhumuza nicyo nagira ngo mvuge ntabwo biriya Leta y'u Rwanda yikirigita igaseka ngo bamufunguye ngo ibintu byatunganye ndibaza ko bitazasubirana nk'uko wabikeka bwana Ruhumuza sinzi niba uzabyibagirwa ku buryo bworoshye niyo mpamvu mu kanya tuza gutekereza ku masomo twabivanamo n'ingamba twafata ibi bintu bishobora gusibama gute ikintu nk'iki ngiki cy'amahano
bwana Ruhumuza. Urakoze kumpa ijambo. Nari ndimo gushakisha ahandi hantu ni Blinken muri communique yabo kuko nujuje ibyo arimo uravuga. Hari irindi jambo yavuze ariko mbona tutitayeho bihagije. Ni muri communique baravuze bati ngo ndimo gushaka ukuntu yabivuze exactement ariko baravuze ngo ntago bazakomeza ntago bashobora kwihanganira niko mu bihugu habamo kugumana ubutegetsi abantu bakoresheje la violence politique. Abi Kigali nabonaga abandi wungira ibyo barimo barashaka gukora bashaka kugereza kuvuga nkaho ari rusesabagina barimo kukubwira ariko ndakeka ko nimba rusesabagina bashaka kumushinja intambara cyangwa icyitazo ni ntabwo bakoresha violence politique ni abari kuvuga ngo kushaka gufata ubutegetsi ukoresheje intambara cyangwa ukoresheje violence violence politique abayikora mu Rwanda iriya leta ya FPR ni imaze hafi imyaka 30 yica abapolitisiyan ibafunga ibatoteza abandi bawurwa irengero n'iki ku buryo ndakeka ko ririya jambo ntabwo ari rusesibinari baribwira muri tamu diplomatique uri sesenguye neza bigaragara uko ari regime barimo barabwira bikaba byongereye mbabareye gato nguce mu ijambo nkunganiye wenda naweza kwireba ndikwa gushyiraho imfasha y'igisho nyinshi hano ndazifite nyinshi kugira ngo bitatwara umwanya munini ariko abakurikiye mwasomye Twitter ya Anthony Blinken yakimara gufungurwa ikintu kigaragaramo niki hari interuro ikomeye ivuga iti impinduka za politiki ntabwo zigomba kubera mu mirwano cyangwa se mu makimbirane no mahanga ndayifite nayo basomera ni unyemereye hano baravuga ngo Blinken ati leta zunze ubumwe za Amerika ziyumva mu Rwanda rutekanye kandi rutera imbere ngo twongeye gushimangira ihame ry'uko impinduka muri politiki mu Rwanda n'ahandi ku isi zikwiriye kuba binyuze mu mahoro nta mwanya wa politiki ishingiye ku bugizi bwa nabi. Urakoze cyane Emery kuba wanabishyiriye mu Kinyarwanda urumva nyine nibyo navugaga mu yandi magambo Ruhumuza wakomeza igitekerezo cyawe ariko nagira ngo ushyigikire muri icyo kintu yuko batibeshya yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari ukurekuza cyangwa rusesabagina gusa hari ni ibintu biri mu nkangara nini komeza ibitekerezo byawe tubabare kuguca mu ijambo twagira ngo tunganire none nta kibazo yari ibyo ngibyo kandi ashimira Emery rwose kuba iryo jambo arivuze ahubwo yari dusubiramo neza iriya jambo rya nyuma aho avuga nyine ko nta wakongera ko tukare tubwira neza Emery reka nongere bisome kugira ngo badukurikire cyane cyane igice cya nyuma ntabwo ari karinde karongera surimo kose Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziyumva mu Rwanda rutekanye kandi rutera imbere kongeye gushimangira ihame ry'uko impinduka muri politiki mu Rwanda n'ahandi hose ku isi zikwiriye kuba binyuze mu mahoro nta mwanya wa politiki ishingiye ku bugizi bwa nabi nta mwanya wa politiki ishingiye ku bugizi bwa nabi ndumva bisobanutse bihagirira n'ikintu yakongeraho ngo nta mwanya wa politiki ishingiye ku bugizi bwa nabi nabonaga mu ambasaderi bari abandi bungira bo barashaka kubudefanda byose ikintu cya mbere yahitaga avuga ko mu mwaka utaha hazaba amaelection mu Rwanda ko hazaba des elections yaba abadepite cyangwa presidentielle bishobora kuzahindura byerekana yuko nubwo barimo guhakana ko atari bo babibwira kuba ari kuri defensive bumva ko ari ibyo barimo barabwira kubera ko nta mpamvu ariho bahita bajya kwijustisha berekana yuko mu Rwanda hazabamo amatora kandi bikaba bigaragara yuko ahubwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizayakurikirana kugira ngo ayo matora rwose azabe sinzi niba byashoboka mu Rwanda ariko rero tuzaba tureba ukuntu nibongera gushaka byandi byabo byo gushaka kuzimiza abanyepolitike bo batavuga rumwe na Leta cyangwa kwiba amajwi ndakeka ko Etats-Unis batazabyihanganira umwaka utaha. Ikindi nakongeraho yenda Loyizi unyanganiye yego urikije iri tangazo rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu Kinyarwanda baravuga ngo ucira ngo impumyi amarenga ngo amara ibinonko
uciri impumyamarenga amada ibinonko no kuvuga ngo mu Rwanda barimo barababwira yuko hagomba kuba impinduka kandi izo mpinduka zikaba mu mahoro niba rero bumva nibumve ko barababurira isi uko iteye abafashwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika uko tubizi uko amateka y'isi ameze hari abantu bigeze kutubwira bati Mobutu yaramaze imyaka irenga 30 ku butegetsi noneho ngo baza kumubwira ati ariko igihe kirageze kugira ngo ube wabutanga kuko hashize imyaka myinshi ndetse n'igihugu cye ntabwo yari yagiteje imbere cyane harimo abari barakize baratunze bagatunganirwa ariko muri rusange igihugu kitarateye imbere amubwira ati rero ni ngombwa ko haba impinduka undi ntiyabyumva amubwira ati kandi n'utazemera uzasanga umurambo wawe urimo uri traîner dans les rues de Kinshasa iko bamubwiye icyo gihe ariko hari imyaka ibiri yashize muzi uko umuhutu yavuye aya marenga rero barimo bacira Paul Kagame ni nk'ayo ngayo ni uko tuba tutazi yenda ibyo bamubwiye ariko twabitekereza tukabyibaza tukabyibwira mu Rwanda FPR imaze imyaka 28 ku butegetsi 29 uyu nguru wa 29 ni ukuvuga imyaka hafi 33 kuva muri 90 ubwo yateraga imyaka ibaye myinshi iyo cycle rero y'ubutegetsi cyane cyane bw'abanyagitugu nka bariya igihe cyayo kiba kirangiye ubwo rero ubwo bamucira amarenga njyewe ntabwo mpanura ariko ndabona ko ubutegetsi bwa FPR inkotanyi bugeze mu marembera ahubwo bazi ubwenge bagombye gucisha make bakarekura urubuga rwa politike n'ibi byose bagenda bavuga ngo Paul Rusesabagina ni bwa buswa bwabo bakoresha ngo yanditse barwa bivuga yuko ngo atazagaruka muri politike mu gihe cye cy'imyaka gisigaye ngo agiye kugikonsakra ku buzima bwe ku muryango we ku buzukuru be ngo ibya politike abivuyemo nkeka ko nge nababwiye ko twabanye ariko ndakeka ko ndamusabira yuko nta mabi bamugiriye azatuma ahubwo ngo ubwo bari muce mu ijambo Emery ukuntu biriya bintu bavuga bitangaje sinzi niba bati batumva amagambo bavuga ngo batekereze bumva ukuntu atangaje kuko yaba ngo yarasinye ngo asinye ko atazongera gukora politiki ngo kuko ngo nayikora ngo bazamugira ngo bamusubirizeho igihano ariko se abantu batigira no ku mateka abantu nyamvuga ni abantu bahagaze ahantu abaperezida bose bagiye bafata ubutegetsi bambwire mvuge amarisi ariko ntabwo ari icyo tugambiriye nani nabo ubwabo barabazi bose bagiye bajya no ku butegetsi mu bihugu byabo bavuye mu bihano by'imyaka 50 y'imyaka ariko yo yivuze mita ntekereza abantu nka ba Mandela abantu nka ba benshi bagiye bajya mu buhungiro bakubera militantisme yabo bakabakatira n'urwo gupfa ahubwo hari n'abagiye barakatira urwo gupfa bakagaruka bakaba ba perezida ibyo rero muri politiki bari abantu sinzi niba ari ubwana muri politiki niba ari ubujiji sinzi ibyo ari byo kuvuga ngo kiriya gipapuro Paul Rusesabagina yasinye ahubwo ejo bazarebe mu mamodoka atwara ibishingwe niba mu kitari mu kitazasohoka mu bishingwe bivuye muri ambasade ya Qatar bijya sinzi niba aho ikimoteri gisigaye kiri biriya ni ibintu bya politiki yagomba kubisa niba umubwira bati sinya ibi n'ibi n'ibi sinya ko bisa bivuze iki muri politiki iyo rero nagira umwunganire Emery yuko ibyo nta gaciro bifite ngo yasinye ibi ngo niyatabikurikiza natabikurikiza bazamugira bate hari nabo bagiye bakatira uko gupfa
bakagaruka bakajya ku butegetsi wakomeza ukarangiza igitekerezo cyawe tugatera imbere kuko amasaha ndabona nayo atatworoheye nari nsarurangije gusa icyo na uranyunganiye mu by'ukuri nagira mvuge nti niba ari amaterisme bw'abayobozi bo muri FPR niba ari wa mugani hari umuntu uherutse kuvuga ngo abantu bagiye mu nkambi za Nyakivara Uganda aho ngaho na hari hose babaye ngo babaho tellement nabi ntabwo nabaseka ko babaye impunzi ko nanjye narayibaye ariko iyo wabaye inyeshyamba ukagera mu gihugu ubunyeshyamba bukanga kuvamo icyo gihe aba ari ikibazo gikomeye cyane ufite mu mutwe nkavuga nti rero iyo uri umutegetsi w'umunyagitugu nk'uko tutashobora kubisha Paul Kagame ari umutegetsi w'umunyagitugu iteka nta n'umuntu wakugira inama kuko ukurikije ukumva ibyo umuvugizi wungirije wa leta y'u Rwanda avuga mukuru arinda uravuga uti nkeka ko ruhumuza sinzi ibyo yize niba yarize amategeko icyo nzi nuko hari bize amategeko wenda na muvandimwe wawe ariko bavuga ko uriya muvugizi wa leta yize amategeko ariko wakwibaza wareba ibintu avuga akavuga uti se koko y'amategeko yize yayashyizehe nuko nuvuga ngo rero yuko rero umunyagitugu niko uvuga ibyo akubwiye ugahora uri mu byaye ni ngo yego umwidishi uburyo ubwenge ukabukura mu mutwe ukabujyana mu gifu ibindi byose ukabyibagirwa ugakurikiza ibyo umunyagitugu ashaka kugira ngo umushimishe nkeka ko ari byo mukuru arinda arimo akora avuga ati urubanza rwaraciwe nk'uko ministre w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Dr ngo Biruta yavuze yenda ku kavideo sinzi niba gafite waza kuba dukiraho karasekeje avuga ati abadushyira igitutu Paul Rusesabagina yarakatiwe n'inkiko z'u Rwanda zirigenga kandi azarangiza igihano yakatiwe none se warakirangije ya amaterisme yabo igitutu rero muri politiki kibaho bo bazi uburyo isi baho n'uburyo isi ituruna muri diplomasi no mu bintu bya geopolitike nkeka ko aya marenga babacira bashatse bakisha make amazi isi yayandi bagafungura urubuga rwa politike maze politike n'igihugu kugendera ku mategeko kikaza naho ibindi byo babyibagirwe kuko ubwo bavuga ngo urubanza rwararangiye Rusesabagina yikuye mu rubanza Rusesabagina yafashwe mu buryo butemewe n'amategeko bamukoreye kidnapping barabyemera biciye kuri ministre w'ubutabera uriya bagize ambassadeur ibyo byose mu mategeko ni ibimenyetso simusiga bigaragaza responsabilite zabo Rusesabagina yagiriwe nabi ibyo bamukoreye byose rero urwo rubanza ni urubanza ntabwo ari icyo bita un procès équitable yabayeho oya ahubwo ubu ngubu Rusesabagina ubwo arekuwe akaba ari n'umunyamahanga ashobora guhagurutsa urundi rubanza rushya rubarega uburyo yafashwe izo irregularities zose zabayemo ibyo avuga rero ngo abantu bahohotewe ngo bazabona ibyo babasabiye nkeka ko ahubwo imanza nizisubirwamo nyir'ubwite niwe uzabigiramo uruhare wasanga leta y'u Rwanda noneho ifatwe ibihano bikomeye numva rero narikiraho nka mugenzi wanjye ijambo ariko rwose amategeko abantu barayiga n'abandi bakayakurikirana ibyo mu Rwanda bakora ni bya bindi byo mu butegetsi bw'igitugu umwami umutegetsi w'igitugu rero nta kindi uretse kumwereka ibyo ashaka aho kugira ngo bamwereka ukuri nyakuri bamwereka ibyo yifuza ntibamwereke ibikwiye bityo bigatuma igihugu gikomeza gupfa ikigenda kijya mu rwobo kitazivanamo numva ari gutyo nge mbibona murakoze mwembi kuri ibyo bitekerezo reka twinjire muri ya ngingo ikomeye ndetse iri mu nsanganyamatsiko y'iki kiganiro ingingo yo kugira abo dushima muri iki gikorwa uburyo bagitwayemo tugire ndetse n'abo tunenga
muri iki gikorwa kubera ko babyitwayemo ari byo twagiye dukomozaho kuko burya ibiganiro ntago bigenda bigira umupaka cyangwa se ngugire ibyo ugenda kuruwazona ariko by'umwihariko tugire abantu dushima muri iki gikorwa cy'akababaro cyatubabaje nubwo kiri kugenda kigana ku musozo ariko tugire nabo tugaya bakoze ibikorwa bitari bya kimuntu reka duhere kuri ruhumuza biragoye cyane kubona umuntu yashima ariko nimba hari umuntu nashyira imbere cyambere ni umuryango wa Rusisabagina n'abandi ekipe yo muri Amerika bashyigikiye cyane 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 bw'umwihariko nuko ari wabaye mediatike cyane uriya mukobwa we Karine Kanimba akimara kumva ko ha ko papa yashimuswe ko afashwe mu Rwanda ko yashimuswe akaba ari mu Rwanda yavuye muri Etats Unis aho yari afite ubuzima buri confortable akora muri Milieu des Affaires New York aza mu Bubiligi aravuga ati ngiye kuba nshyize ubuzima bwanjye sinzi ukuntu yari kumukira Rwanda entre parenthèses kugira ngo ngiye guharanira yuko yarekurwa hashize amezi make ari mu Bubiligi twarahuye hari interview twamukoreye ndagira ngo mbasomere ijambo yatubwiye kuko mbona ari nibyo nza kuganamo cyane cyane ni niyo inspiration nza kuganamo muri ibi byose twamubajije ku matake yarimo arabona kubera ko burya kuri za Twitter abantu batangiye kukwibasira bakavuga nka bavugaga ababyeyi be bapfuye muri Jenoside bakamushinyagurira ariko bya bindi birenze ari bya bindi emotionnel mu ntago ari ibintu biba byoroshye turamubaza niba bitamuca intege aravuga ati ngo icyo bankoraho cyose icyo uko bamenasa kose icyo bamvukaho cyose ntabwo nzarekeraho kuharanira ko data yataha ntabwo nzarekeraho iyi kombatimo paka data atashimuhira niyo byafata ukwezi niyo byafata amezi atatu niyo byafata umwaka niyo byafata imyaka icumi ntabwo nzarekeraho kubera ko mu buzima bwanjye nabonye urugero rwa mbere rw'impirimbanyi ari rwo rwa Rusisabagina ariko tubwira iryo jambo nakomeje kuritekerezo maze kubona ko uko yarekuwe ngarutse kubyo nyavugaga kare kora ko nyine muri ibi bintu hari umuntu yumva ashatse gucika intege ariko urugero nyine rwa Karine n'izi imbaraga yakomejanye kutarekeraho kubera ko twabonaga imbaraga arimo arabishyiraho tukavuga ngo ntabwo ashobora kuzamara amezi atandatu kuri iyo rythme kubera ko arabyukaga mu gitondo akaryama akarara amajoro ahamagara abanyamakuru avugana n'abantu ari muri lobbying ari mu biki tukavuga tuti ngo iyi rythme uko tuzi ibintu bya activisme ntabwo bishoboka ko umuntu yayitona amezi arenze amezi atandatu ariko aramaze imyaka ibiri irenze atarekeraho nubwo muri iyi minsi ya nyuma peut-être mumamegiye umuntu yamwumvuga gakeya kurushaho ni uko bari bari nyine muri kulisi barimo gukora nyine toujours ibi akazi gakomeye kugira ngo ushobore kurekurwa niho ndagira ngo mukurire ingofero ariwe bwa mbere ariwe nshaka gukurira ingofero kandi mvuge ko yagombye kutubera inspiration twese yuko tutagomba kurekeraho cyangwa gucika intege mpaka n'abandi bose ari ba Karasira ba Idamange ba Cyuma ba Teo Sylvain n'abandi benshi rwose ba Mushahidi mpaka barekuwe ntiducike intege rwose kandi birashoboka ko ikibi cyaganza ikiza cyaganza ikibi mu Rwanda hari abantu ariko wagaya imyitwarire imyitwarire ngewe sinzi hari abemera kuba ibikoresho mbere na mbere hari nkuriya mupasiteri wagize uruhare mu gushimuta Rusisabagina hakaba abanyepolitiki bo mu Rwanda dore nko kuri ba Businge kujya kwiexpoza kuri abantu bawumva ko nta consequence ushobora kuzabagiraho hakaba bariya bose bagendaga bavuga amagambo bavuga ngo Rusisabagina yatanze urugero rwa Biruta ariko hari abandi benshi murashaka kugaya bakerekana ko uyu munsi size ukuntu bavuga ko biridikirije kubona biriya niyo mpamvuna ko intore benshi bacecetse ko nta kindi bakongeraho nabo ngabo nagaya nabonaga hari abagaya Sankara ariko njyewe ku giti cyanjye ntabwo nshobora kuba nicaye hano ndi mu Bubiligi ntekanye ngo nihe kujya gucira urubanza umuntu wawe uri mu Rwanda wakoreye iyicarubozo agira ngo nibutse ko muri Gicurasi 2019
Sankayashi umutwa yo muri Komoro amara ibyumweru byinshi yaraburi irengero nta muntu z'amakuru amakuru ye muri icyo gihe hari amakuru yasohokaga nyine avuga ko arimo arakorerwa ibintu biteye ubwoba iyicwa rubuzo umuntu adashobora kwimagina ndetse ikimenyimenyi cyagiye kuconfirma hari na discours ya Paul Kagame gize gukora avuga ati ngo mu Rwanda hari ubutabera bubiri ati ngo hari ubutabera ngo bukurikiza amategeko ariko akaba arundi butabera dushyikiriza ngo abigize urutare aranaseka rwose yajya yahikanwa rwose ubona ubona arimo gukora conference ya kuri Sankara ibintu byabirimo bigatuma nyine umuntu sinzi nimba avuga ngo agira urumeso umunsi wa mbere Sankara yagaragaye imbere y'abanyamakuru ndindagira ngo nibutse ko yarafite amarinete ya fime kandi buri kanya afite abapolisi babiri bamufashe bibigaragara ko adashobora no kugenda aho baba baramuciye umugongo n'iki ku buryo muri izo circonstance ngiye uko yabaritwaye kose ntago nakwiba kumucira urubanza kuko nibaza ni ibangaye muri twebwe bashobora kurezista kuri iyo pression kugira ngo bashobore kwitwara neza mu rubanza rwabo ahubwo icyo navuga nuko akeneye support ntago keneye ko yaritangiye abanyarwanda bimuviramo nyine muri ibiriya byose yanyuzemo nawe rwumvana rwose keneye support yacu ibyo yabarakoze byose mu rubanza ya urakoze no kuba ubivuze mu magambo make nari mfite ubwoba ko birebire kuko muborere umuntu abagomba kubaza ikibazo gutyo ariko ukagisubiza uko bon ugereranije reka duhije amuna yemerinshi imana nawe agira icyo kunganiraho hari abantu benshi umuntu yashima ariko hari nabandi yagaya emerinshi imana ndagira ngo maze shimire ruhumuza abivuze neza mu byukuri yenda ngo biryo habisubiwemo nange nasubiramo ko mu bantu shimira bwa mbere mu muryango wa Paulus Sabagina abugiye ko Paulus Sabagina twakoranye mu ishyaka ariko rencontre zose twagiye tugirana n'umuntu wari uzi guproteje abana be bariya ba Karine ba Trésor abo bose nta n'uwababonaga ntabwo twigeze tubabona bigaragaza mu bintu bijyanye n'ibikorwa papa we yabagamo yaba iby'ishyaka rya PDR Humure yaba se ibya fondation Paulus Sabagina yabaye créé un peu après donc yarazi guproteje abana be atabajyana mu bintu bya politiki ahantu rero ubutwari bwavuye iyo uzi umubyeyi wawe muri buriya buryo nka buriya ukabona umukobwa ukiri muto nka Karine Kanimba arahagurutse afite talent mu gifaransa baravuga ngo a chaque chose malheur est bon ni ukuvuga ngo byatugaragarije n'ubundi butwari n'ubundi bushobozi abo bana bafite n'uburere bahawe ku buryo ejo ari abantu dushobora gukontaho ndetse no mu buyobozi bw'igihugu bw'ejo hazaza Karine Kanimba ushobora kumushinga minisiteri y'ububanyi n'amahanga rwose akayishobora kandi akayikora neza ubwo rero mboneyeho kumushimira cyane by'umwihariko yabaye umukobwa w'intwari arahaguruka azi ko n'ubuzima bwe buri menace muribuka ko no muri telefone ze ngendanwa bashyizemo twatumashu twa Pegasus kugira ngo bamukurikirane aho agiye hose urumva ko atari ibintu byoroshye ubwo rero muri rusange yaba we abo bavukana ndetse na mama wabo Tashyana abo bose ni abantu bitanze kugira ngo Paulus Sabagina abe ashoboye kurekurwa muri iki gihe abandi nashimira ni ababanye nawe cyane cyane muri fondation ya Paulus Sabagina bose abo nabo baritanze nzi uburyo bitanze abantu bo muri fondation ya Lantos Foundation n'abazungu bamuhaye igihembo nacyo gikomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abo nabo baritanze muribuka amatangazo bagiye bakora hirya no hino bamuvuganira bavuga ko yafunzwe mu buryo butemewe n'amategeko abo nabo ndabashimira hari komite yabayeho komite ya Free Paulus Sabagina uribuka n'imipira bagiye bakora yanditseho Free Paulus Sabagina abo bantu bose bari bayigize barimo ba Marasinga n'abandi bose bari bafatanyije abo bose ni abantu bitanze nabo ndabashimira ndashimira abagize ishyaka PDR Humure kuko nabo ntago baryamye mu bushobozi buke bari bafite nabo bashoboye kwitanga hirya no hino ndashimira abanyarwanda bari hanze
mu mashaka ya politike no mu mashyirahamwe ya societe civile bitanze harimo radio rumuri harimo nandi maradio atandukanye yakomeje kuvuga kuri iki kibazo hari amatangazo yagiye yandikwa agasohoka akavuga akiruka hirya no hino abo nabo bose nabo gushimirwa kubona ko umuvandimwe aho hotewe muri bya buryo siwe gusa n'abandi bose ariko tukatubona ko dukwiye mu insinzi nabo gushimirwa ndashimirwa re ndashimira abanyarwanda bose mu buryo bushobotse bwose ubwo ari bwo bwose bashoboye gufasha uriya muryango no guhaguruka bakavuga ati uriya muntu yararinganye agomba kurekurwa ndashimira kandi ni ibihugu bigize mu ruhare nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika nubwo twebwe twifuzaga ko yarekurwa vuba na bwangu ariko hagendeye kuri diplomasi bagiye babikora buhoro buhoro ubu ngubu bakaba bageze ku musaruro w'ibyagaragaye muri iki gihe yenda gushimira ni abanyarwanda bose muri rusange ariko handagira nabo gaya ndagaya abantu intore zahagurutse zikabeshya zikavuga ko usese bagina yayizanye cyane cyane impereye ku mutwe kuri Leta y'u Rwanda n'abayobozi babo na Kagame arimo ngo rusese bagina ngo yaje mu Rwanda yizanye waza wizanye ukijyana mu rugogo rw'intare mu menyo ya rubamba ukavuga ko wizanye kandi bigaragara ko bagushimuse ibyo byavuzwe n'umuvandimwe Ruhumuza ubwo Businge Johnson yabyemeraga kuri Al Jazeera nta kindi kimenyetso twadukeneye kugira ngo rero tugaye abo bantu bakora ishimuto ndetse na Karisi Sankara twakomojeho ntabwo twakwibagirwa ko nawe yaje ashimuje yarashimuzwe sinawe wenyine bamutabaza Joel barashimuswe abanyarwanda bashimuswe ni benshi na Mushedi yarashimuswe nuko kuvuga ngo ni leta ikora ibyaha bya terrorisme international ku buryo ibyo byaha byanjye bikunde ababigizemo uruhare bazabibazwa abo bose rero aratete Leta y'u Rwanda n'abayobozi bayo tubagaye cyane turagaya abihaye imana bari mu gihugu cy'u Rwanda ubundi societe civile irimo ndetse n'amatorero nayo guharanira yuko abanyarwanda babana neza mu mahoro bakagaya ikitakorwa ntabyo bakoze abo bose bari muri za congregation zitandukanye bari mu gihugu cy'u Rwanda barimo ndetse ubu ngubu dufite umuntu ukomeye uriya Kambanda ukomeye cyane ku buryo yaraciye ararumira abantu bose bahuriye muri icyo gikundi cy'abihaye Imana batagize icyo bavuga batagize icyo bakora abo bose ndabagaye ndagaya imiryango mpuzamahanga ikomeye ka za OIF iyobowe na mushiki wabo mu nshingano zabo ni kurenganura abarengana birimo guharanira ko habaho état de droit mu bihugu bitandukanye biri mambure ibyo bihugu ni ukuvuga ngo yaba OIF yaba Commonwealth batagize icyo bakora kuri icyo kibazo nabo ndabagaye ndagaye ni umwungeri wemeye gukora icyaha cy'icya Yuda ubwo yajyaga kugambanira Yesu ni umwungeri uriya wita Bishop nawe ndamugaye ndakeka ko ahari yapfukamye akihana agasaba imbabazi ubwo yenda Paul Rusesabagina nagira rukuhaje azamubabarira ndagaya abantu bahagurutse aho gushimira bakashinga uwabagiriye neza ibyuma mu nkovu z'ibisebe muri abo ngabo nabo yashoboye gufasha muri hotel ya Mille Collines abo ngaya nabo bantu bwa butegetsi bw'itugu bwagiye ukavuga ati mujye mu mushinje kandi bazi neza ko yabagiriye neza ndetse akexpose n'ubuzima bwe harimo wahoze ari ministre w'intebe mu Rwanda Bernard Makuza ndamugaya ndagaya ba senatrice ba Odeta Nyiramirimo n'abandi bagiye bahaguruka bakavuga bashinja Rusesabagina kandi bazi neza ineza yabagiriye abo bose rero bagiye bakora ibikorwa bigayitse nk'ibyo ngibyo ndabagaya ubundi nishyira mu mwanya wabo uvuga nti ese ubu ngubu ko babonye bamurikuye ubu mu mitwe yabo barimo baribaza ibiki biragenda bite ndagaya rero abo bose mbabwira nti mwese mwahagurutse mukavuga ibintu muzi neza ko ari ibinyoma mwese bibabera isomo kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi muzashobore kuba abantu b'inyangamugayo bavugisha ukuri
icyangombwa nuko abanyarwanda twaba abanyarwanda b'inyangamugayo twese tukavugisha ukuri. Ubwo rero muri make ni benshi na Gaya yenda bona ashoboye kuvuga nabo nashimiye ariko muri rusange n'abanyarwanda bose muri rusange nagira ngo mvuge nti icyangombwa icyiza gishimishije nuko icyo twaharaniye kuri ya mubyeyi kitanze umusaruro mwiza kandi biduhe imbaraga zo gukomeza kuko abakiri mu menyo ya rubamba abakiri mu bibazo bikomeye nka bamushahidi ese nk'ubu bavuga ati mushahidi yakatiwe burundu azira iki yarakoze iki karasira arazira iki cyuma arazira iki nabandi bose barazira iki abo bose rero ndakeka ko iki cyari gihe nagira ngo mbonere umwanya nsabe leta y'u Rwanda yuko yari kwiye kurikura abo bantu bose kuko barazira ubusa maze bagasubira mu muryango yabo kandi gafungura uruhare urubuga rwa politiki nagira ngo nyisabe kandi ko nabo yarekuye kapasiteri Bizimungu tutazi niba koko yarahawe imbabazi na perezida wa Repubulika akaba adashobora no kujya kwivuriza hanze Madamu Victoire Ingabire uri mu Rwanda adashobora kuvuga ngo ngiye gusura umugabo wanjye umufasha wanjye n'abana banjye ibyo byose izo nzitizi zose ziveho droit z'umuntu zibe droit z'umuntu umunyarwanda yinjira soke natwe n'abandi nkatwe benshi badashobora gukandagiza ibirenge byabo butaka mu Rwanda kandi ari wacu ibyo byose biveho kugira ngo twese tugende twubaka u Rwanda rwiza ndumva muri make rero navuga ibyo ngibyo abo ngabo bose navuze abo nashimiye nabo nagaye twese twa dukwiye kwikubita agashyi kugira ngo twese turebe ko twaba abanyarwanda b'inyangamugayo turebe ko twaba abantu nyabantu maze kugira ngo dushyirire hamwe tutahirize umugozi umwe kugira ngo tugire u Rwanda rwacu igihugu cyiza cya kindi bajya bavuga ngo ngo gitemba amata n'ubuki ndumva nabandekeye murakoze ya urakoze rwose ndetse nange nari navuze ko nshyiraho gakerigishwa kanjye kuko nange mu bitangazamakuru dufite twemererwa gushima no kunenga ntaho bitandukaniye n'umwuga wanjye w'itangazamakuru nari navuze rwo kwiyingingo nza kwibunganiraho ariko emeri rwose ibyo nari nategereje kuvuga byose urabivuze gusa ndongeraho utuntu nko gushima abantu bake by'umwihariko no kugaya abandi bake cyangwa se umwe ndagira ngo bwa mbere nshime cyane cyane Paul Rusesabagina ubwe ku giti cye kuko ni umuntu wagiye mu buzima bwe agaragaza icyo yemera buriya nta kintu cyiza nko ku ba uzi uti uyu nguyu ubwo ari we biragenda bityo akaba afite icyo yemera kandi akagiharanira mu bikomojeho umuti ndetse no kurera neza yareze neza umuryango we abana be nabo bari muri icyo muri iyo nzira ndabashima rero cyane uburyo bitwaye muri iki kibazo Paul Rusesabagina ndamushima kuba yarihanganye kuko biriya bintu bisaba kwihangana gukomeye ngiye kwita icyanya nari mufitiye ubwoba hari ubuzima bwe twari tuzi yuko budakomeye cyane ubwo iyo umuntu ageze mu bihe nka biriya hari imbaraga yivomamo birumvikana ndabizi uko hari ibintu twagiye tunyuramo bijya gusa na biri kwihangana no mu mutwe naho nari mafitiye impungenge mu mutwe wa Paul Rusesabagina iyo urebye ibintu yakoreye igihugu ukareba ibintu yakoreye abanyarwanda ukareba ukuntu yashyize ubuzima bwe mu kaga kugira ngo hagire abanyarwanda barokoka ibi ndabivuga iyo mvuze ko byari binteye impungenge nuko nzi izo situation nagize igihe cyo kumubona muri Miricorine muri genocide kimwe nuko najyaga mu bigo by'impunzi
ahantu hose hangiye hahungira abatutsi nagiye ngira uruhare mu kugira ngo ibyo bigo by'ibi bibeho kandi bigira umutekano buri munsi nanyuraga muri buri kigo nk'inshuro ebyiri eshatu nta yindi mirimo twakoraga icyo gihe nta wundi ikindi nashobora gukora usibye ko ntanabikoraga nko muri mu rwego rw'imirimo nakoraga nibutse ko nari no mu kiruhuko cy'uburwayi cy'amezi menshi nakivuyemo rero kubera kugira ngo mfashe abantu sesabagina namusangaga kuri reception ya hotel de Mille Collines nkumubaza nyine uburyo ibintu bimeze uburyo cyangwa se mushyiriye n'abantu mushyiriye n'imiryango kugira ngo nabaga ntoratoye hirya no hino mu mujyi ifite ibibazo ishaka bashobora kwica ibyo rero iyo mvuze nti nari mfite impungenge ze zo mu mutwe nuko nzi eta yabaga arimo aho ngaho kumara amezi atatu ari kuvuga ngo ese uriya munota ndaba ndiho ese umunota uri buze gukurikiraho ndaba ariho ese uyu mugoroba ndaba ndiho ese bira byagenze bite hari ibintu abantu bagiye bavuga ngo muri filime ngo bagiye ngo begzagera uzi kuko wa mukinnyi wakinnye role ye nyine wabonaga yagira icyo cyamurenze niki abantu bakavuga ngo ari gukabije ko muri ya filime barakabije nta nubwo yegeranye n'ukuri ngiye ukuri nzi nabonye hari igihe namusanga kuri piscine cyangwa se hariya imbere ya hari igihe inshuro nka zingahe nk'ebyiri cyangwa eshatu yigeze no kunzamura anjyana mu muryango we muri suite yari yarafashe yarashyize mu muryango we muri Hotel de Mille Collines nkicara nkaganira nawe nkicara nkaganira n'umudamu we n'abana ibyo ni ukuvuga ngo nzi eta yarimo muri icyo gihe nzi eta umuryango we warimo muri icyo gihe mbwira ukuntu waba ubizi ntuterwe impungenge n'ubuzima bwe bwo mu mutwe uri kubona amukorera ibintu nka biriya ibyo rero iyo mvuga nti ndamushima ubutwari ukuntu ihagaze ndabivuga nk'umuntu ubizi kandi uzi agaciro kabyo undi muntu ngira ngo nshime ni rero si n'umuntu ndagira ngo nshimangire Leta Zunze Ubumwe za Amerika uruhare rwabigizemo Emery Nshimiyimana yashimye nawe nta n'utarushima tuzi ko Paul Rusesabagina afite ubwenegihugu bw'Ububiligi ariko akagira n'ubu kuba ari umuturage wemewe n'amategeko kuba mu gihugu ki ku buryo buhoraho mu gihugu cy'Amerika ndashima cyane nubwo atarafite ubwenegihugu bwa Amerika ndashima ubutwari bw'igihugu cy'Amerika ukuntu n'inzego zacyo ukuntu inzego zafatanije ukuntu zazamutse zikubaka cyane ndagira ngo mbabwire yuko reka mbonereho umwanya wo kuvuga n'akandi kantu munyihanganire wenda simbarambire ndagira ngo mvuge ukuntu ziriya nzego Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'inzego byubatse kiriya gikorwa ku buryo wenda twavuga tuti Amerika irabimenyereye Amerika ifitemo uburambe Amerika ifite abahanga n'inzego Leta Zunze Ubumwe za Amerika ya urwego rwa Sena na Chambre des Representants ni ukuvuga mbese inteko ishinga amategeko ukuntu byagiye bikorana na executive kugira ngo bigere aho ibi mbyibutse kubivugaho kubera ko nari nkomoje kuri kiriya kintu
cyuko abanyamerika babigizemo uruhare rwihariye kandi nibutse ko Amerika perezida wa Amerika yashyizeho itegeko tariki 19 ndibaza z'ukwa karindwi 2020 umwaka ushize ashyiraho itegeko rishyira Rusesabagina mubo Leta Zunze Ubumwe za Amerika igomba kurengera ntabwo byari bisanzwe kuko iryo ati amategeko yari asanzweho ntabwo yashyiraga abantu bafite yavuga ko Amerika igomba kwitangira abene igihugu bayo noneho tekereza ko Rusesabagina atari atarafite ubwene igihugu bwa Amerika ni ukuvuga ngo Amerika nta bushobozi yari ifite bwo kujya kumubohoza mu Rwanda ku buryo bw'imwe n'amategeko inzego zabyo rero zaho za Amerika zirafatanya ku buryo iri tegeko ndi kwerekana ari ryasinywe nyine na Joe Biden tariki 19 z'ukwa karindwi 2022 murabibona ko biri mu kuri website ya White House itegeko noneho yongereyemo yuko iri tegeko aravuga ngo including Robert Levinson hostage recovery and hostage taking accountability ni na yayandi na yibyerekeranye n'ubukungu kumira cyangwa se gufatira ibintu by'ubukungu iza yepa gufatira ibikorwa by'ubukungu by'abantu bafashe ubugwate abanyamerika icyo Joe Biden yongereye muri iri tegeko yongeyeho ni abantu bemerewe kuba muri leta muri Amerika ku buryo bwemewe n'amategeko mbese kuhaba ku buryo buhoraho byemewe n'amategeko iri tegeko abyongeramo iyo urebye hasi bavuga hasi cyane ibi birangira badefinisa abantu barebwa n'iri tegeko muri aka gace baravuga ngo the term United States person cyangwa se reka ngerageze kubishyira mu rurimi rw'igifaransa kuko nabonye ari rwo muhuriyeho baravuga ngo le terme ressortissant des États-Unis désigne tout citoyen des États-Unis résident permanent légal donc hari abafite ubwene gihugu bwa Amerika hakiyongeraho muri iri tegeko icyo bavuze ressortissant des États-Unis bazabohoza bongereyemo résident permanent légal n'utundi ibi rero babishyiriyemo kugira ngo babone ukuntu babohoza ku buryo bwemewe n'amategeko Paul Rusesabagina iki kintu mwumve uburemere gifite mwumve umurimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakoze hari noneho za communication uburyo arangije gukora itegeko aha amabwiriza Tony Blinken ni ukuvuga umunyamabanga wa leta ushinzwe ubutwererane n'umubano mpuzamahanga amushinga kujya kubohoza abo bantu bose amuha uburenganzira bwo kwifashisha inzego zose n'imbaraga zose za Amerika nibwo Anthony Blinken yahagurutse mu kwezi kwa 11 ngira ngo amaze kubona ibi bikoresho yifashisha nibwo yahagurutse ajya mu Rwanda ajya kubabwira ati murekure Paul Rusesabagina dore bifite uburenganzira nimutabikora ku neza muzabikora ku nabi muzi ukuntu byarakaje bari abantu bakarahira bakirenga ati turagacibwa umutwe nta nubwo tuzamurekura iki kintu ngewe cyankoze ku mutima ndavuga nti yaba ibihugu byose abanyarwanda twari turimo dufitiye ubwenegihugu dufitiye ibyangombwa byo kutubesha muri ibyo bihugu
yabaye byari bifite ubushake nk'ubwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo byagaragaje mu ndibaza yuko umu nta wabikoreye rusesa bagenda kubera ko ari icyamamare ariko n'undi wese uzahohoterwa kuri buriya buryo aya mategeko ariho ibi bikoresho biriho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizakora ibishoboka bo sinavuga ko na gaya wenda babikoze bikurikije igihugu kigira politiki zabyo ariko ububirigi igihugu arafite ubwe n'igihugu ntabwo bwakoze byinshi cyane cyangwa se ku mugaragaro ngo bamurwaneho nk'ibindi byo rero ndagira musoze rwose nshima abandi bene wacu abanyarwanda bose bakoze bahagurutse barimo mwebwe barimo amaradiyo abashinze za YouTube channel bose ndibaza ko hose hacaga ibiganiro byo gushyigikira gufata mu mugongo gushyigikira umuryango wa Paul Rusesabagina ndetse no gusaba ko arekurwa mu kanya navuga nti Leta Zunze Ubumwe za Amerika zishobora kuba nazo byarazihaga ingufu zumva yuko abanyarwanda umuntu duharanira ko nazo zari zikwiye narivuze ngo ndashoje ariko reka no mu Rwanda nyarukiriho gato mvuge ko cyane cyane itangazamakuru ryaho na abanyamakuru n'indi umunyamakuru usanga baba abidishye cyane Businge ati twaramufashe twaramushimuse uriya wundi ajya kuvuga uburyo bamushimuse uriya mu pasteur mwavugaga je simbisubiramo abanyamakuru bati nibyo rwose Rwanda rakomeye president wacu arakomeye nibyiza na pressure na president wacu nabwo yemera pressure nawe nyine yikomanga mu gatuzi jewe mbona itangazamakuru ryari rikwiye gushobora kubwira ubuyobozi mu gihe bukoze ikintu nka kiriya kidahuye n'amategeko kidahuye kuko bigaragara kidahuye cyangwa se gishobora kuzanira abanyarwanda kaga kuko cya kintu cyashyize u Rwanda n'abanyarwanda mu kaga n'ubu barabikora muri mu ntambara za Congo u Rwanda rwishoramo ndagira ngo rwose ahangaha mwiture bagenzi bacu b'abanyamakuru ntabwo bagomba kuba abidishi ngo president nakora ibi ngibi yabivanye mu mutwe we babona ko ari ibintu bizashyira u Rwanda cyangwa se abanyarwanda mu kaga cyangwa igice cyabo bavuye wa president wacu ni umunyembaraga ni itangazamakuru twize ntabwo ari ukuri igomba gukora ibyo rero nibyo nagira ngo nsorezeho rwose abiyita ko ari abasesenguzi baba bari muri iryo tangazamakuru jyewe hano kandi byagiye biba kenshi iyo umuntu aje kuri iyi radiyo agatanga ibitekerezo tugatangira kuganira nk'uko agatanga ibitekerezo bita numva bifite amahirwe nuko ntabwo tubimenya kare tukabikumira ariko ntabwo ushobora kuza hano kuri radio ngo uvuge ibyo ushatse byose bishobora kuba bishyira abanyarwanda mu kanga cyangwa bidahuje n'imico n'indangagaciro ngo hano kuri radio tukwemerere ntabwo bishoboka bari abiyita ngo n'abasesenguzi umunyamakuru wende yavuga ngo ntabwo ari jyewe babivuze ni umusesenguzi waje kuri ibyo ntabwo bibarwa itangazamakuru ni ryo responsable ndangirije kuri iki ngiki mumbabarire nabaye amagambo namwe mwafashe igihe ariko nange nagira ngo mbunganire kandi ndabikoze reka rero tugende dusa n'abagana ku musozo ibi bintu tumaze kugaya abo tugaya abitwaye nabi dushima abo ariko amasomo twavanamo nayahe twafata ngamba ki nk'abanyarwanda twafata ngamba ki zo guhindura imyitwarire yacu
tuvumye mu masomo ibi bidusigiye reka mpere kuri Emery Nshimiyimana amasomo twavana muri ibintu ingamba twafata niki niyo ngingo dusorezaho iki kiganiro urakoze aroyizi uramazuti amasomo twavaramo nayahe amasomo kwakura muri iki gikorwa kifungurwa rya Paul Rusesa bagina byakiranze ubuzima bwe uburyo yafashwe ubuyajijwe mu Rwanda mu rubanza rwabaye n'uburyo ubu ngubu yongeye kurekurwa rekuwa akaba agiye gusubirayo ni ukuvuga ngo iby'iyisi iyisi turiho iyisi turiho ni ibintu bizenguruka byihuta cyane nta muntu kamara ubaho ku isi ibyo nagira ngo mbibwire abayobozi b'u Rwanda babwira nti nta muntu kamara ubaho ku isi nta muntu irremplaçable ubaho ni ukuvuga ngo umuntu wese u Rwanda ni igihugu igihugu rero kiba kigizwe n'imisozi imigezi kikagirwa n'ubwo butaka nyine biriho kikagirwa n'abaturage bagituye abantu baraza bakakibaho bakagenda abandi bakaza ugururekanira rwabaye kuva isi yaremwa ngo le roi est mort vive le roi Kagame yaje asanga hari abamubanjirije nawe azagenda haze n'abandi ibyo byagombye kuyisoma akumva ko atariwe kamara igihugu cy'u Rwanda cyo ni kimwe kuvuga ngo ibi byitwereke yuko mu Kinyarwanda hari umugani w'Ikinyarwanda uwiti ngo utigira ucisha make ntacyo bimaze kwirwa yihondahonda mu gituza uvuga uti ndigabo bigaragaye yuko ubu ngubu rya ndigabo ari nko kwigaragaza ariko mu by'ukuri wirengagije icyo uri cyo ngo utazi ikimuhatse ubu mugari mwese murawuzi mu Kinyarwanda ubwo sinakwirirwa nkurangiza ubwo murawumva ngo kandi ngo ucira impumyi amarenga mara ibino nk'uko nabivuze impinduka zose zirashoboka muri kiriya gihugu abo babyumva abo bumva ko FPR inkotanyi zaguma ku butegetsi bw'u Rwanda karamata baribeshye kuko izi ni bimwe mu bimenyetso bigenda bigaragaza yuko bashatse bacisha makeya bakarikura abanyarwanda bose bagaha abanyarwanda amahoro abanyarwanda bose bagatunganirwa bakabana neza mu mahoro havuga nti ngo Bernard Ntaganda n'ukunda kwivuga ngo tura tugabane ngo ni wanga bimeneke umugani wa Kinyarwanda ku rero udashaka kumva umugani nk'uwo azabura byose kubura byose rero ni ukugira ngo tubagire inama tubabwire tuti nimucishe make tubane mu gihugu kuko twese icyo gihugu Imana yakiduhaye gakondo kandi twese ni cyacu numva rero ariyo masomo abantu bari bakwiye gukuramo ngo kami ka muntu niwe mutima we ukanda agati kateretswe n'Imana ngo ntihagahungabanywa n'umuyaga ukugera kure siko gupfa Paul bashatse kumugeza kure bazi ko bazamukoresha ibyo bashaka ariko bigaragaye ko bidashoboka kuko Imana itureberera nayo ntabwo ihumbya ntabwo isinziriye ihora ireba kandi ikatabara abana bayo nizera ko uburyo itabaye Paul izatabara n'abandi ingamba rero twakoramo ni izihe nta zindi njye uko mbibona nuko ngo abashyize hamwe bose Imana irabasanga nuko nukuvuga ngo turi hanze turi imiryango itandukanye yaba hanze ndetse no mu gihugu iharanira yuko mu Rwanda haba impinduka icyiza nuko twakwimakaza umuco wa demokarasi aho turi tukawigisha tukawu
ujyamo ukatujyamo la diversité ikabaho ariko buri muntu wese akumva ko hari byinshi duhuriyeho byiza akari byo duhuza hari n'ibyo dutandukanyije ariko tukaprivilegia ibiduhuza cyane byatugirira akamaro twese hamwe muri byo bya bindi twita intérêt général y'abanyarwanda du peuple rwandais akaba ari ituranga kurusha ibindi byandi bya inaringe kwibona ngo ni njyewe kamara ibyo bintu tukabireka tugatahiriza umugozi umwe kugira ngo dutabara abanyarwanda bari mu kaga abanyarwanda bari mu kaga numva twafata ingamba z'uko twatekereza cyane kurushaho ababaye kurusha twebwe turiho turya tunywa tukaryama hakaba ariho abandi ubu nahoze nsoma article yo mu Rwanda ivuga ko ngo hari ingungu zisigaye zijya ibihe byo kurya zisigaye zijya ibihe byo kurya ibiciro byaratumbagiye abanyarwanda bagiye kwitwa n'inzara ibyo byose rero nkeka ko twaba dufite uruhare rukomeye tudaharaniye gushyira hamwe kugira ngo tubakure muri ako kaga muri ako kangaratete hari abanyarwanda b'impunzi bakiri hanze y'ibyo no hino twe dushobora kuba turi impunzi yenda twarabo ubwenegihugu aho turi ariko hari abandi bakiri mu mashyamba nabwiye inzira ndende twagiye tunyuramo bamwe na bamwe tukazivamo ariko kuva imyaka 1927 ubu ngubu bakiri muri ubwo buzima hari inkuru za iherutse gusohoka itabariza impunzi z'abanyarwanda ziri muri Congo murabona irema irwano yubuwe na M23 ifashijwe na RDF leta y'u Rwanda izo mpunzi rero nazo z'abanyarwanda ndetse n'abakongomani barirwa birukanka barapfa abo bantu ubwo buzima babayeho imyaka myinshi duharanire yuko dushyira hamwe bitubere ingamba zikomeye zo kumva ko intérêt général y'umunyarwanda hari hose ariyo yaturanga kugira ngo dushobore gutahiriza wa mugozi umwe maze dukure abanyarwanda mu kangaratete ndagira ngo ingamba zindi twafata ntabwo zaruta gushyira hamwe no guharanira icyateza umunyarwanda wese akamaro ibindi byose byaba ari itopi cyangwa ibintu byo kubeshyanya cyangwa ngo nuko twagira icyo dushyirira hamwe duhuriza hamwe nicyo bita ko donc ngo ibiduhuza nibyo byiza byinshi kurusha ibidutandukanya reka duhurize kubiduhuza kurusha kubidutandukanya kugira ngo duharanire yuko abanyarwanda bose bava mu kangaratete karimo kandi duharanire ko mu Rwanda haza demokarasi duharanire yuko mu Rwanda hajyaho ubutegetsi abaturage bitoreye hajyaho inzego zibayobora bitoreye ntihabeho inteko ishinga amategeko ya indi yo gukoma amashyi kugira ngo ishimishe ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi numva rero muri make ari ibyo na twifuriza abanyarwanda haba ibyo twifuza no mu ngamba twafata ikindi gusa nuko twakwifuza yuko ibyo byose bitagombye gutinda imyaka ibaye myinshi nidukomeza rero gutandukanya imbaraga hirya no hino imyaka izakomeza kuba myinshi ariko nidukira hamwe ibyo byose tuzabigeraho kubashyize hamwe nkuko nabivuze Imana iradusanga irabasanga abanyarwanda baradukeneye abanyarwanda bakeneye uko bakura mu buzima bubi barimo na hacu rero ibisigaye abazabishobora icyangombwa ni uko abadukomokaho bazabaho neza kurusha uko twebwe turiho kandi bakabaho mu gihugu bose bumva ko nta pfunwe bafite ndumva narekeraho nshimira Radio Urumuri yaduhaye uyu mwanya wo kugira ngo dushime twishime kandi hanyuma nshimire n'abadukurikiye nshimira n'umuvandimwe twahuriye muri iki kiganiro murakoze Aloyisi murakoze cyane Emile Nshimiyimana kuri ayo masomo izo ngamba ndetse tugomba kuvana kuvoma muri aka kababaro iyi nzira y'umusaraba Paul Rusesabagira n'umuryango we yahuye nako Imana ishime ko kari kugenda karangira reka duhe ijambo na n'umuvandimwe wacu Ruhumuza nawe asoza agira icyo avuga nyine kuri ayo masomo kuri kucyo twahindura kugira ngo mbere y'iki yaka kaga abanyarwanda twahuye nako muri ika ya Rutsesa bagina mbere yabyo hazabe ari mbere ariko nyuma
hazabe hasa ukundi tuzabe twitwara ku bundi buryo ruhumuza urakoze kongera kumi jambo ntago ninda cyane kuko ndaho amasaha arimo aragenda icyo ngingira ngo isomo nanavuze nanane nakuyemo n'ingamba nzafata nkurikije ibingibi kandi numva kose twese dukwiye gufatana narivuze kare isomo rya mbere kandi ingamba ya mbere twagombye gufata ni ukudacika intege ngira ngo Perezida Kagame ari i Paris yaravuze ati ngo ibintu byo mu Rwanda murumva bizahinduka gute ngo binyuze mu yenzira ngo intambara se demokarasi se ngo arimo arishongora cyane ku bantu bifuza impinduka mu Rwanda ngira ngo bene iryo jambo babigamije kutwereka nyine yuko byo dukora byose nta bizatugeza bikaba bigamije kuducisha gutuma ducika intege ariko turebye ejo bundi amagambo yarimo aravuga kuri Rusesabagina avuga ngo Rusesabagina ntabwo ashobora kumurekura gukereka abantu bateye u Rwanda cyangwa we bakamuhirika nta mezi atatu ashize ayo magambo avuzwe Rusesabagina yararekuwe numvisha amakuru yatugezeho yuko yarekuwe nk'umuperezida ngo imodoka za ambasade za Etats Unis zagiye kumushaka abanze yo kwafatwa amafoto akaba aherekejwe agiye muri Qatar asubiye muri Etats Unis ku buryo bitwereka rwose ko icyo bavuga cyose uko twatubona ko situation nta cyizere ifite ko bishoboka tudacitse intege kaba rero nongeye nungane mu byo yemerera yavuze ko tukwiye gukomeza kandi ko dukwiye gushyira hamwe muri iyi minsi umuntu akwiye kupfunze kubona ko hari abantu yaba aba activiste yaba abanyepolitike bamwe bazimira kubera gucika intege bumva ko nta kintu bizabagezaho ukabona abandi batangiye kuryana hagati yabo nabyo ngira ngo biterwa no gutakaza icyizere cy'uko hari ikintu twageraho ariko ntegeza ko koko niba tubona ko u Rwanda rwose twifuza dushobora kurugeraho ubona ko twakongera kugarura imbaraga cyane cyane n'ubwo bushake bwo no gufata bwo gushyira hamwe tugafatanya tutitaye no ku bintu ku myumvire bidutandukanye cyangwa ku bya bidutanye tugashyira hamwe kugira ngo dushobore kugeraho urakoze cyane kuko ubigize bigufi ndagira ngo mbashimire mwembi mvuga nti nibyo koko abanyarwanda nange nunge muryanyu abanyarwanda tugomba kumva ko ibyo batubwiraga ngo nta pressure hano ubu ngubu tumaze kubona ibimenyetso yuko pressure ikora ndayongera abanyarwanda bagenzi bacu bari mu gihugu yuko bafite imbaraga ziruta iza Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi bakaba bamaze kubona ko pressure kuri Perezida Kagame imukoraho ndagira ngo tuvanyemo amasomo kuri iki kintu uburyo kigenze n'uburyo kirangiye cya Paul Rusesabagina ndagira ngo abanyarwanda bumve ko ubuzima bwabo n'ubw'igihugu cyabo bari mu maboko pressure akora bafite imbaraga bayikoreshe kugira ngo ibintu bihinduke kandi bihinduke neza mu mahoro iyo nama ndumva nayigira mumaze kwigira nako ndetse n'abari hanze ubutwari cyane cyane kunga ubumwe kuhagurukira kuko ntabwo ushobora gukora pressure umwe araha undi araha undi ari hariya undi ari hariya undi ari hariya iyo pressure ntabwo ishoboka abanyarwanda bari hanze gushyira hamwe batarebye uyu nguyu nitwafatanya n'umututsi uriya nitwafatanya n'umuhutu uriya n'umunyendugu uriya n'umukiga no iyo bigenze bityo nta pressure ishoboka mureke rero duhaguruke dukoreshe twishyire hamwe dukore pressure kuko tumaze kubona yuko ikora ibyo batugira ngo ntabwo ikora burya byari amagambo gusa pressure ibakoraho abakonje bakonjoke abanyarwanda bari hanze bakonje rwose benshi bamwe na bamwe mutabuze uburyo n'ibikoresho byo kuba mwagira icyo mukora ariko mugakonja mureke utunyungu twacu dufite twa duto duto tutureke tudushyire ku ruhande turebe
inyungu rusange kandi zikomeye zaba zacu twese. Icyo nicyo navuga nyine wa mugani ku kuko tumaze kubibona mureke twere gukangwa ibyo ndakotinga cyangwa se ndasubira amagambo y'abajya Ethiopia. Mureke twere gutinya imbeba iri hariya nubwo yo yita intare ariko tumaze kubona ko itari ninjangwe. Ibyo ntabwo ari igihe ubivuze n'abanya Ethiopia ndetse na ndubona na president Tshisekedi igikeri kigereranye n'ikimasa gishaka kuba ikimasa kikibyimbya kugira ngo gikange ibindi bikeri byene wabo uko byayikirangiranye turabizi nduva uwo mugayi narawushyizeho hano kuri radio umunsi umwe turabibonye ubu ngubu iki gikorwa kitweretse iyo sura nyayo duhinduke nyuma y'iki gikorwa tubikore ku bundi buryo dukurikije aya masomo tubanye ndagira rero ngo iki kiganiro cyiza cyane rwose nge numva kingeze ku nzoka kingeze ku mutima tugisoreze hano mbashimira emerishimi imana aho iwanyu mu Faransa nongera gushima ibikorwa wakoze za Twitter z'ikinyarwanda izo mu ndimi z'amahanga n'iziki cyose umunsi ku munsi umufurulizo buri munsi ngushimire nawe ruhumuza ibyo ni ibikorwa ndavuga ibyo ngiye nabonaga ari ibindi wakoraga ngiye nabonaga ariko ibyo byose ibyo twakubonyeho emerishimi imana nibyo twakubonye utatugaragazaga ibyo byose turabishimye ruhumuza nawe kimwe na nuko nashimaga Emery nayo ngushimire ibikorwa wakoze byagaragaraga muri za Twitter muri nzi yuko hirya hari amanama nzi ko hirya hari indi migoroba myinshi ikomeye mwatekerezaga mwateranagaho mutekereza icyakorwa simwe mwenyine mbonereho no gushimira dusoza shimire n'abanyarwanda bose babikoze nzi za groupe zagiyeho zo gushyigikira umuryango wa Rusesabagina abo bantu mu Faransa biyumve abantu bari hano mu Bubiligi biyumve hirya no hino muri Amerika sinabavuga amazina sinayarangiza mwese muhabwe icyubahiro mwubahwe kandi insinzi ni yanyu mwese ndagira ngo nsoreze hano mbifuriza amahoro y'Imana n'imigisha kandi mbasaba kuzakomeza ubwo butware emerishimi y'Imana uramuke neza okay twa bibonye muramuke kandi namwe mwarakoze cyane ku kandi nawe uramuke neza kandi tukifurije amahoro y'Imana urakoze cyane nawe uramuke nawe utaramuke.